Ayo, wachipupe wachipupe Rwanda, let me hope ko meze neza cyane. This is Stanford Official, one only gentleman. Let me hope it's west, north, south. Nizere ko mumeze neza cyane. Mwite Bruce Melody, mu cyumweru cyo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata, yakoze icyo nakita, mbere y'uko bitangira yagiye muri Tanzania. Muri rusange ni projet ari gutegura hamwe na Gapfizi Diamond Platnumz. Ni indirimbo turi kwitegereza muri iyi minsi igiye kuza, indirimbo izaba idasanzwe cyane, igiye kwandikwa nyine n'umugabo bita Kivumbi King. Muramuzi mu myandikire, ni mubi cyane. None kandi iki cyumweru cyo kwibuka abacu bazize Jenoside muri Mata, cyatangiye ku itariki 7 nyine z'uku kwa kane Mata. Navuga ko aba influencer, aba social medias ndetse n'abandi bantu benshi batagaragayemo neza cyane. Twavuga Kanyabugande Nyagiso, ni umuntu wavuzwe amagambo menshi ku mbuga nkoranyambaga nyuma y'uko yakoze live, yavugishije abantu benshi cyane mu buryo butagakwiye cyane, kuko yarimo akora nyine live itajyanye n'ibihe turimo byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi n'ibintu, navuga Minisitiri w'Urubyiruko nyine utuma twishima yagarutseho ku munsi w'ejo, avuga ko urubyiruko rutagaragaye neza muri iki cyumweru cyo kwibuka abacu, ndetse iminsi yo kwibuka igikomeje nyine mu minsi 100. Gusa iyi minsi 7, iki cyumweru ngo cyabaye kirekire cyane. Nanone kandi ku munsi w'ejo nibwo twabonye umugabo bita Moses, ni umu fashion designer wamenyekanye cyane. Ubundi uyu ni umusore uvuka mu karere ka Nyamasheke, waje kuba umu fashion designer udasanzwe cyane, ndetse n'ubwo yaje gukora imyenda yambarwa na His Excellence Paul Kagame ku munsi udasanzwe cyane wo kwita amazina ingagi, by'umwihariko guhera muri za 2018 nibwo uyu mugabo undi yaje kwamamara cyane. Gusa nanone ejo yashyize amagambo atari meza cyane ku mbuga nkoranyambaga ze, asebya, avuga amagambo nyine njye ntasubiramo ahangaha, mwarayumvishe, mwarayabonye. Ni ibintu byiriwe bikwirakwira kuri social medias, harimo Twitter yabaye X, Facebook, Instagram. Ni amagambo atari meza na gakeya, na gakeya kabisa. Gusa nanone minisitiri nyine avuga ko urubyiruko rutagakwiye kuba rukora mu buryo ruri gukora ubu ngubu. Gusa nanone muri iki cyumweru cyo kwibuka nyine murumva ko dutegereje indirimbo idasanzwe cyane y'umuhanzi bita Bruce Melody yagiye gufatanya na Gapfizi. Ni indirimbo dutegereje, twizeye ko izaba idasanzwe cyane, by'umwihariko ko ari indirimbo igiye kwandikwaho n'abahanzi bakomeye cyane dufite hano mu Rwanda. Kivumbi muramuzi mu myandikire, baddest, baddest one. Niyo mpamvu tuvuga ko izaba idasanzwe. Naho kandi umuhanzi bita Patient Bizimana ni umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Uyu mugabo rero yageze muri Ottawa, mu mujyi wa Ottawa. Ni ibitaramo nyine ari gutegurira ahangaha, yitegura igitaramo nyine cyo kubahiriza Pasika. Uyu muhanzi rero wamamaye cyane mu ndirimbo nyinshi cyane ntagarukaho, yavuze ko ku itariki 20 Mata aribwo ngiye gukora ikindi gitaramo nyine nacyo azakura muri Canada, muri Montreal. Aha ni ahantu hakunze gukorerwa ibitaramo byinshi cyane by'abahanzi nyine bakora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Uyu muhanzi rero kandi yanavuze ko azakorana n'abahanzi bamwe na bamwe, harimo Serge ndetse na Aime Frank, nabo bamaze kumenyekana cyane mu ndirimbo nk'izi ngizi zo kuramya no guhimbaza Imana. Uyu muhanzi rero Patient Bizimana yanavuze ko arimo arategura album nshyashya agiye gukora nyine, azita Agakiza. Na album nayo dutegerezanyije amatsiko menshi cyane. Nawe umuhanzi mwamenye cyane nka Dr Jose Chameleone yari amaze igihe kinini cyane, hafi amezi 4, atagaragara mu bitangazamakuru. Yongeye kugaragara nyine nk'umuhanzi mukuru nyine waza mu ibendera ry'umuziki wa Uganda muri rusange ndetse na Afurika. Ni umuhanzi wahuye n'uburwayi budasanzwe, uburwayi bubi cyane, ndetse yarageze ku kigero cy'urupfu muri rusange. Uyu muhanzi rero bita Dr Jose Chameleone yongeye kugaragara mu bitangazamakuru nyine, agaragara nyine avuga ko agiye kongera gukora muzika. Ni nyuma y'uko nyine avuye mu burwayi, ubwo bari kumva ameze neza. Ni ibintu byatangaje abantu benshi ndetse biranabanezeza cyane. Ni umuhanzi ukomeye, ni umuhanzi kandi wagacishijeho muri rusange. Ni ibintu byiza cyane. Uyu muhanzi rero hari video yagaragaye ubwo umuryango nyine wa Dr Jose Chameleone bamusuraga, ubwo nyine bamusuraga ari gupanga kugaruka hehe? Muri Afurika iwabo muri rusange, yongera akore muri muzika muri cya kigero nyine. Cya kigero cye, cya kigero navuga cyazamuye umuziki wa Afurika muri rusange.